Mwize mugisha ni etape ya gatandatu twakina kuri no munsi ni etape yavaga mu karere ka Musanze tusoje hano kuri mu Kigali tubwire etape no munsi yakugendeka ite kugitse cyane etape y'umunsi yari goye cyane kubera yuko tugihaguruka twawe n'umusozi wa mbere buranga mu byo kuri prote yashye kwa yacikamo kabiri nkubwo yacitsemo kabiri ya kabiri yagifata ya mbere maze gukoresha imbaraga nyinshi nge na yacitse ndi mu ya mbere mu gihe nyize muri buranga umunyururu wanjye wahise ujya mu mareyo uracika biba ngombwa ko ntegeza depanage nayo ingera hitinze ingeze hitinze rero byabaye ngombwa yuko mfata inkoresha imbaraga zanjye zose kugira ngo njye gusubiza ku iproto nayisubije ko mu byo duhe n'umusozi wa kabiri ari wo muri tare ku kirenge byabaye ngombwa ko bongera kubaho kwatakora inakoresheje imbaraga nyinshi ntabwo nabashe kuba na following a break ye yari igiye mu byukuri niyo mpamvu bashe kuba nagira ahangaha agiye mu ibihe binini nk'uko inabyijeje abanyarwanda ku uyu munsi wari umunsi mwiza kuri twebwe byari ibyo yo hataza kuba icyo kibazo cya mekanike ku igare hanyuma asigaye etape ebyiri harimo niyo wigeze gutwara muri Tour du Rwanda rero kubwo ndavuga ya nyuma hari icyizere batanga ndavuga ku bwawe ku giti cyawe ko wenda byakongera ugakora amateka nk'ayo wakoze bitewe na confidence ni nabyo kanye uyu munsi numva ko ni etape hano itere iriho ni nziza cyane nayo ntago nacikinike kuko no ku cyumweru urahari ntago nayamanika umukino utararangira niyo mpamvu tuzahatana mpaka kugeza ifirimbi ya nyuma ibaye ndatekereza neza Imana yagize adufasha nitwa kugira panike y'igare urakoze cyane asante